zete terori. Buni mukuga mali boku asanze mo pe terori. Bundi rosa nukuga me buya kwe na yamu. Teva sha mahamba teva kubuga rosa koko. Aba yamu ya mata bakanzi giri bikupa mo sha. Aho kazuzi ko ntarizi kuzira kuganira bingana gutya. Aya kubonye kuganira ni umuco wanje. Urero twaganiye nyine sinahita ndasa ku ngingo. Ingingo ya niyo. Nyine ona namaze igihe muhiga. Onuri ya shobuja turamubura. Aho nawe mbona wihagazeho ntari bi nyine. Ni ya gahunda urona ba bahungu banje cyagiye mu nama bafunzwe. Ubu winarigiye kwirwa inswitanya mu iki gitondo. Kubera papa n'udarutazi gufata imyanzuro ko kugenza aho muri buzima kare cyaroza nacyo niko cyambere izanjye n'ubu kandi mbere ko twimere abavuga isi n'ibagore isi kwibi peteroli na byaka mbifatishije n'ubundi n'ubundi ubwo narebye ko isi hari igikoma hato ba nari mpfuye kuko n'ubundi n'amahirwe kuba nanyweye peteroli nanyweye ntihari zuramu Inzara yirwa inskwitanya kuva mu gitondo kugeza ryari ko mana yanjye. Kindi bikara n'umunye nabyo ni cyaka mikura so bundi. Ndee ibintu byose mba ndigura nabyo ngo ni kira cyaroza mana yanjye. Awi. Bite gasute. Ni byiza. Izi saha ni sanga ya gasute. Uri mu byombo nta nisoni. Hano se nta mukozi wabo. Roza reyes. Bwira ngiye se byumva. Izi saha bimeze gute? Ntabwo ujya ku ishuri se? Naryo uraryihoreye mbimenye? Bwira, sibyo? Kandi wibuke ko nakubwiye ko nzakujyana no mu kigo cy'imfubyi. Urabyibuka neza? Ngombwa iki? Mujyane mu kigo cy'imfubyi? Birarutwa rwose kugira ngo mbe ahantu wanga n'ubundi meze nk'umuntu utamwibona. Nta cyayi cya mu gitondo. Njya gushaka amakara nkayabona, imbabura nkayibona, nkabura ikibiriti cyo gucana imbabura ngo wenda ndebe ko nanjye nakagira ikintu nimara. Kandi ngo hano hari umukozi, ngo hano hari umugore. Ubu se ubu nzajya nirirwa, ubundi se ubundi ubungubu ndajya ku ishuri nta kintu nkoye mu gitondo. Reba na Roza nawe aba yigende kandi uribuka ko Roza atarazi ko twimereye neza. None ubu ngubu reba aho baziye ibyombo, reba ukuntu bisa byose, reba ukuntu bisa ibyombo byose bisa nabi. Ubu se ubundi kandi mbere ibyombo byose ntabwo byabaga bimeze neza. Ubu se ubundi uri umugabo nyabaki? Nk'ubu nk'ibi kavukire ngo ni mayibobo. Kavukire aranza amazemo. Aranza amazemo, mubyeyi nawe mufite amafaranga. Kavukire, ese kubona icupa ngiye kurimaramo kandi ubona ni iki? Kwa nyine cyangwa ni za kabiri? Karita se kahisa nk'uko umubyeyi mufite bitanu ndeba, ariko ndaje mu kwepe. Uvuze ngo iki wambwa? Ubundi Rose ari hehe? Urabura kubimenya wa murarana, urabibaza ngo turarana. Ubu se wari kuba uri muri aya masaha ni gutya muri iki gitondo? Nta nisoni. Wari umugabo nyabaki? Wari umugabo nyabaki? Tuza nyine, wari umugabo nyabaki? Tuza mu bwe ubu bwago jya uzanjyana muri ete muri gasute. Ndakurenganya sha, urumva? Nyine reba nawe byangegera ngo reka zarusenya iri hehe? Ntabwo nzamwagira. Umva umbwire uriya mugore ntirangegera bajyane. Ubundi inyama bari bakwanzaniye irangegera y'umusinzi ngo ninde? Tuza nkwereke, sibyo? Kanze ngo amafaranga ahubwo ushaka kurya ku ishuri urye muri resitora. Rero Fani, twahoze twahuye nyine twumvise ukuntu tubwira ukuntu ufite ibibazo, ariko ntabwo twabonye umwanya kugira ngo tubwire ibibazo ufite. Ndabona twari turi aho ngaho twicaye nyine, cyangwa ndabona ndi musaza wawe ndi kumwe na murumuna wawe aha ngaha. Rero ni wo mwanya
bonye natwe twaturi hano nyina ari umuvandimwe wari utwakiri hano turi kuganira nawe nawe uraza duva rero watubwira mu mucamake twumva niba hari ikintu twagufasha nk'abavandimwe aha buri ikintu wamfasha nuko bari abahungu nababona bari hanze ubundi nkikomereza akazi ibyo nusha kubyibagiwe ikibazo gihari wowe ntago ukize ikibazo kise hari amakuru ashobora kuba yaratanzwe yuko nawe ushobora kuba ubiri inyuma nanjye ushobora kuba ubiri inyuma wowe ubwawe nandi batanze ayo makuru bariya nyine n'ubundi nk'ibyo nagushakira gusa birahindutse ubu intambara irahinduye isura ziriya mbwa hariya ziri mu buroko uzi ikintu ugiye kumfasha zigomba kugwa mu buroko zigomba kugwa mu buroko nta n'umwe ugomba gusigara ahumeka mu gihe izina agakuba barifata bakarivuga uko bashatse mu busa no mu binyoma uzi ushaka kujya uvuga kubura k'umuntu ukagira ngo ni ukubura bibonetse ibyo byose oya mva kazungu urabizi ndakumva ubu twinjiye mu kazi kandi ntumbihirize si matayo si tambura ndashaka kubabona ari inkumi uzi ko no mu mibyirukire yanjye urukwavu ntigeze ndubaka hasi umuntu ziriya ntabwo ari inkwavu bariya nta n'abantu babarimo umwanda igitekerezo kizima kirimo aho ngaho ubundi bizinesi yawe yari iyihe ntiwambwiye ko wihuta ndabyumva cyane nanjye watumye nihuta mu mutwe cyane reka duhere aho ngaho banza ukemure icyo ngicyo ubundi ibindi uzabimbaze nyuma aho matayo tambura kuraho ikiguzi cyarangara cyanjye n'ibirebire n'ibibazo gusa ibibazo birandenze burundu urugo rwananiye nawe njye kubareba ngo mungire inama basi gusa asanga urabo twatandukanye ibibazo seriyeze oya uri kumbeshya n'ukuntu wagiye eee wanyemeyeho byatari ntabwo bibaho sisita nawe koko se shatayi n'igihe mwiza gusa obedi najyaga mbere mubwaniriza gusa nk'uyu mugabo ni birebire cyane sisita ko mbona utangiye kurira naha bigeze se obedi kuki utabimbwiye bikaba bigeze mena aka kageni keti kereka mubwire yarabimbwiraga pe ariko njyewe urabizi ko tubaye ubuzima tubayemo urabizi kandi iby'umugabo n'umugore njye nakuze nzi ko nta muntu ujya ubyivangamo niba umugabo yarambwiye agati umugore ni umunebwe akongera agahindukira n'umugore akambwiye ati umugabo wanjye ni umusinzi njye numvaga yuko bazagera bakiyunga nyine nk'abantu bashakanye numvaga niyo mpamvu nabicecekaga sinanjye nkanga kugira ngo mutere ubwoba kumva ko umuvandimwe ari mu mazi abiri nanjye ntabwo nabyiyumvishaga numvaga ari ibintu biri aho byoroshye ari ibintu bazakemura n'umugore n'umugabo umva nakurenganya agashaka fata n'amafaranga sibyo umva fata n'amafaranga umva ibisahani byihorere genda urye muri resitora saa sita sibyo uriya mugore amasahani yareke gutya sibyo funga igipangu nanjye ngiye ku kazi sibyo uriya mugore nirangegera abazanye simushaka hano kandi nyamabara nawe nagaruka hano sibyo uzamubwiye ko nakimukeneye n'abakozi be agende sibyo amasahani yihorere turashaka ukundi tubigenze byihorere gutya wowe kiri igipangu ugende sibyo reka ahubwo ugende kubasha sibyo urumva ibihumbi bitanu biri bwamarire iki n'ibibazo biri hano gusa ibi bitanu biri bwavure ibibazo byose mba mfite kuko ibi ngibi ni bwabisengereremo ba bana twigana n'ubundi kwanze ndanabirya umunsi umwe ejo azaname n'andi ubundi buriya cya papa roze ubundi yagisengereye iki kugira ngo kishake ku mana we buri wese sinakubwira ko turi muri bizinesi wikwirukankira ku biguzi witonde namwe mbabikiye amabanga menshi kandi yajya hanze namwe abaturage bakabanjamo urumva njyewe nkorera gahunda ibindi tuzaba tubivugana kuko sinzakurya nzajya nkuha neza wowe nkorera akazi ariko ikintu kimwe njya kukwisabira
Izina gakuba mbe ndibuze ntazi igihe icyo ari cyo mu mudugudu wanjye iryo ntabwo ndikeneye numvije ngo hari n'andi masiribo ngo agenda asa nk'ayiyitirira nkagira ngo ntabwo mbizi nayo ngiye guhangana nayo ariko izina ryawe mbe ndibuze gake ntabwo ari bugufi aha ngaha byumvikana aho ndakumva ya aho ndakumva Ibyo binkoreye urumva ntisesiri yangegera Matayo na Tambura ubundi ibindi byose Kazu uzangaye gutinda ntuzangaye guhera atwara 40 ubutaha bizaba 40 wewe wijya mu mibare cyane wijya mu mibare cyane ahubwo wenda no kwemera uwo mucamo kemura ikibazo sawa ariko obe nawe koko kwihererana ibibazo mena kakagene bikagera aha ngaha cyakoze murantunguye pe kati ubu nanjye mba ndumva gusa ikintu gusa nka mwene mama mbabarira pe Fani ibibazo byagiye abiyuti akabicishaho urabona ni njyewe musaza wanyu ndabaruta ese Fani kanawe mugarukeho Ese ubundi waba ufite amakuru y'ahantu Sankara ari? Yego. Ndamafaranga y'inzu mfite. Maze kugiramo amezi atanu yose nta n'amafaranga nafite na make. Yagiye iwabo nagiye no kumukurayo amiranga. Nagiye aranyiruka wenda aranywa. Byaranshatse. Koko bamwiye kuri iherezo ry'ibitwenge ari amarira koko Sankara wagiye utubwira ko ari umugabo w'ibitangaza mugiye kubakana urugo rukaramba mukamera neza ni ibingibi agukoreye sista Sankaru mana yanjye ubu se ko natwe nta kuntu twari tumeze koko Sankara koko ni ibiki adukoreye ubundi wa mukaritasi ubundi njye nawe twandikanyije isambu kuki iteka ryose ugomba kumbangamira nta n'isano ufite ubundi ni umutwe wawe wataye iyihebo uzajya mu igaraje bayisubizemo izi ngengero z'ukuntu zisigaye zimenyeraga Nawe uri umukobwa ni mukuru wawe ntabwo tuguteze iminsi wenda wazabye ariko njye ikintu kimbabaje cyangwa ndi gutekesha muri iyi nota ese Fani ntabwo waba utwite
natubwire uburyo urumva twaza ubuyobozi akaza atubika mu koko ndebera niyangegera mu komisioneri wa niyo yitwaje umukomisioneri bamubeshya abaturage ngo murabashakira akazi mwebwe gute bifata ku komisioneri wa mugabo wowe nubwo ngogozi icyo ndi gute mwifata mu gasuzuguro umuyobozi wa musenzwe niza ahubwo nabona nami nakara umuyobozi umuyobozi gute ubundi zingegera zigusize nawe urusatsi rumeza gutya biribwe Ne patushe cyarashisha je rukapfumukara we